tujye rero muri Rayon Sports ukwemeza mutangaza ariko abaperi abakinyi barahagera ariko ubwo muri yasha muri bya bindi byanjye ubwo Martex se ntabwo mwashyigikira igikombe nka kiyambura nubwo na mutangaza ajye ariko muri ubu baramutse bangize president wa GFA muri aka kanya wikira muri umupira mu mujyi w'icyagana mutangaza igikombe rwo gutanya Martex ya ramp ya babakinyi ya Dauda ngo arashaka yaka igikombe oya nagende nawe wese ya peri yatse bigeze bikunda nange navuze nimbaye nange navuze nimbaye president wa GFA president se wa GFA football association wowe nakibuta cyambura rwa igikombe nk'abanyamwe I'm not going to be able to do this. Yatsinzwe bitego ava ngo yango kipe barazibira wari zikwa kamya apere wo kayitse Jabeli nawe aratangaza Jabeli sa Jabeli yavuze ati ibiki ati biki ati biki so twaje ariko ya apere ya apere apere tusoze uzanye apere tusoze wo mukanya na bazaga urugendo rwa apere rumeze rute apere nago yishimiye nubwo ari igikombe cy'umukuru w'igihugu waryo mpamvu yacyubahirije ntabwo ashaka kujyayo ariko ntiyishimiye kubera iki igikombe kirimo akavuyo Apele bavuze ko igikombe kizatangira atari icumi. Yego. Subyizi yatangaza sindi vita. Igikombe kizatangira atari ya Apele bayishyize atari iki. Yego kina se. Ntabwo birahisaba kugenda kare. None yabukinze amatike ndege atari iki. Yati yabukinze amatike ku itariki mu kwa mbere. Eh, umukino wayo na singi duzaba ku wa mbere. Kwa kabiri. Eh, kwa kabiri. Tariki 9. So ibonye gahunda ya Apele. Kandi eh cyane none aperezi ko ishanwa izatangira tariki 10 oye rushanwa nubundi gutangira ni tariki 9 oya tariki 9 mutangaza ni twabivuze se nejo tariki 9 itangazo basohoye ubwo wenda avuga ngo aperi kuko ari ikipe iri mu tsinda rya gatatu yumva gitazabanza kere tuvuze ibyo ndabikwereka itangazo ya tariki 9 kandi twaranabibaze twarabigarukagaho ne tariki 9 yewe yakose kanze mbigwereka itangazo si nifite oya twebwe icyo twavugaga tutahubwo kuri afishi shaka nko kuzakina kwa gatatu cyangwa kuwa kane twabi byo nibyo twivugira ariko ne tariki 9 nange numva bavuga kuri za tariki dore ngiyo izo miryo cyangwa iri ivuguruye ijya se kafa ihindura amatariki atariki 6 ariko ni tariki 10 da kugera 28 tariki 10 ya none zagira 22 oya ubwo bavuga tariki 9 kuri 22 iyo yavugaga ni 10 kugera 28 none eh ariko eh nibyo none aha the region competition that will attract 16 teams July 10th eh ni tariki 10 oya ariko ariko mutangaza anyine eh sakose nyine the region competition that will attract 16 teams none se ko yabaye 12 ubwo nyine bari amanuye oya oya bari bazamwiza za police bazitumiye icyo gihe bahindura bahindura tariki 6 iri ni rya cyera oya bahindura kandi abona ni ryatumiraga abanyamakuru nyine ya ni ya press conference icyo gihe oya bavuga none se tayi turana tawango se kavuka game ka media meditation ndabikubwira ngo Nibyo bari weje amati ama ape nayo bari bayinjiye ariko mutaza tuzi tariki 9 oya ariko se irazwi rwose oya ariko kandi nkubwira jewe ndi umuntu umwe none se abantu media ofisa kafu izatangira ryari media wa kafu ni shuti yanjye oya izatangira ryari nyine bahinduye se kafa izaranya 22 yari se 28 bavuga ko izaranya nyine izatangira ryari fose bavuga 28 izatangira ejo bundi tombori ba tombori ba tombori ba izahindura Mm. Niki?
media officer wa CAF ni inshuti yanjye yitwa Andrew ni umugande cyo tuvuga ejo bundi tombori batumwe n'abambye ati police yatumiwe urumva tombori yabaye kwa gatatu none ubu ntabwo bagaragaza ko nyine bahise bahindura tariki 9 nyine bahise bahindura nyine abantu bose hano abantu bose hano aperi bajyandikira none se ikibazo kiri ubundi nyine aperi yari ya booking zevuga ngo tariki 10 oya ah hari umuntu wo muri aperi umbwiye ati nabutwe twatoze 9 rwose singuyu usuye n'umuri pr umujuti wawe ahubwo avuga ati wenda zanajyana nayo ibyo ndafiki yangu rwose nanagutera kamuma umwanya uzanzanira akantu Tanzania ahubwo yamutangaza birazwi rwose birashoboka ko aperi bari bayishyize aperi mungenge twa tuvite twavugaga tuti kuko iri mu itsinda rya gatatu cyangwa gukina oya si ibyo ariko nanihame nanihame seka 5 takavu oya no sema kunya n'umunani ubonye bavuga bitacyo bagunda bafite uwo dukabukira igitangazo cyakera ahubwo cyangura cyangwa pe ni yitwara nabi bavuga tuseye ideje mu rushanwa rya kavu irateguye mu tarasa uyu muntu avuganaga nawe ninde we urumva gahunda yobewe uwo ni umukunzi cyangwa n'umuntu uba hafi yawe amvaye urumva ariko je wese ni umukunzi je navuganye n'ubuyobozi bwayo none se uyu ntafite gahunda iby'indege nabizi uyu we nyine aperi yahinduje imerwa n'amatike y'indege guhinduza ariko yari izi ko izagenda atari ntibahinduza ariko nyine nige nditwaye oya wewe mukunda manani ariko mbere yose kafite akavuyo iragahorana iyo si inkuru sekafa rero sekafa aperi iyi mbavuga ati twari kwa book inze tarike ya 8 sibyo tukagerayo tugakina tariki 10 sibyo kutumva ko sekafa ari kuzatangira none baduhaye kwa kabiri guhinduza abakinnyi abantu 60 dutwara muri staff yacu oya aperi ifite amafaranga nyine uyu ariko se amafaranga ntukajye ufata amafaranga uyajugunye ariko amafaranga bayishyize kuzakina tariki 9 yo yari izi kuzakina nyine bimvaga ko ishanwa zatangira tariki 10 nibwo yabaraga ko ishanwa no gukira ku munsi wa mbere igakina yageze yose yageze tariki 9 oya 8 urumva yayo mabugira 8 nibuze mbere h'umunsi umwe nicyo mvuganye igakora tariki 9 ubwo birayisaba ko byibuza tariki 7 yahaguruka ejo ku gatandatu oya kwa niyo yahaguruka ku cyumweru ejo ni kwa gatandatu nyine cyangwa ku cyumweru yahaguruka ku cyumweru kuko izara rigeze ariko amatike yari yarabukinze guhinduza abantu 70 hafi ya peri twara birimo amananiza biragoranye mu ndege iminsi isigaye ako ntabwo umuntu yabura ku wenda kukumva urumva aravuga ati ubu biragoye ntituramenya umunsi tuzagendera ariko twese twari dufite flight njyewe ubundi icyo navugaga ahari barashaka ko singa idari ifungura irushanwa nicyo bagamije ni iki kuko tariki 9 irushanwa zikavuga yavuga ndeba ni matsinda yose bimeze bite wowe foste bakweretse karandi wayibonye ya sekafu andi makipe bimeze bite andi makipe njyewe ubwo ndibaza uko tureme ikipe izatangira hazatangira match ya mbere saa 7 ya Ali Wadi FC na JKU kuri KMC Stadium. Coast Union ni ikipe ya Dekada saa 10 Vira ku munsi wa mbere nyine ku itariki zizatangira zose zihita zikina saa 10 buretse bigato aperi zakina saa 3 za nijoro bivuga biratandukanye Vira na El Merrekh ya zamu kuri complex ze saa 12 ari na aperi zahita ikina nyuma yayo aperi na Singida kora televiziyo yerekana umupira myinshi Singida bya bintu byabo by'amazina igende n'abicana hano barayita big stars ntibaze ko yahinduye agushaka n'irushanwa rishaka kuzatangira yahinduye irindi azamu complex ni aperi zakina saa 3 tariki 9 ibikino byose zi kuki babishyira kandi azamu niyo ifite ikibuga cyakangahe cyemewe mpuzamahanga cyemerwa ubwo ni aperi imeze nk'izafungura ishanwa aperi kubera igizwe na aperi izo zindi cyakoze ko harimo ikipe nyine muri Tanzania ariko nanone hakaba aricyo kibuga mpuzamahanga oya ntabwo ni mpuzamahanga nicyo bareberaho se ese wabigenderaho wa mugani icyo kibuga cya KMC ntabwo ari mpuzamahanga cyangwa ni mpuzamahanga ndetse nawe fata ariko bashobora no gukora opening kuri Costa Union ni ku kibuga cya KMC wose si muri Tanzania ntabwo ari ikibuga cyiza nk'ikibuga mpuzamahanga si decoration se bakora n'imihango si podium ugira n'amagambo bavuga na ginger cyabereyo
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Uyu muntu ni wo muri PR bonjour ati ape rizagenda lowiti lowiti kize kumambere ati nta cyazo kirimo kuko indege zagenda mu gitondo TZD yesahimwe nyine ko nabwira ape ngiye uwo ngo nabwiye we nta cyazo kirimo ariko nagavuga n'ubuyobozi TZD isaha ziruzo ape nyine nakubwiraga izagenda ngo kuambere nta cyazo cyo ngo bari gwiza ariko nabwiye impungenge za ape ariko nacho bahinduza nacho ariko nyine nyine nabwiye impungenge za ape rasumva ariko Faustin ariko nyine saa imwe oya ariko ronda za mu gitondo ape impungenge impungenge za ape rasumva ariko oya yuyumva cyeretse giye nko muri Libya irushanwa yumvaga ko zatangiye tariki 10 se kafite akavuyo naje guys I'm going to go to the house. Tuchini musu mwe tugasimunde yavuzwe nantuze nyine rwigisha nyine wari ndase nshuti sinjya mvuga izina rye yee yari ne yabivuze bwiwe arabyize hanyuma rero ubwo ariko nzagwa nimero ejo ariko rero nida ntacyo bitwaye kuba yagenda niyo yagenda kwa nzagwa nimero ye umuvugisha na mushaka wiki ari sinjuti yawe aho yatozaga mu gihugu cyanjye yagiye ubibindi azabazwe n'abafaransa bagiye umuntu dugirana ubucuti buryanjye yagiye i Kigali yari i Kigali ubwo iyo yagiye nyine yagiye gutoza ibindi byanjye kanadira cyumvaza ngo umucuti wanjye rero ndasarawe ese mutangaza aperi nta nta kiri bugufashe se nawe ngo ngiye ntabwo ngiye njyana nawe kandi uyikunda yesa aperi kuyikunda nje nakubwiye ko ibintu bya aperi simbi konsoma ndishyurira rekabaza ikigo cyanjye kabaje bayikama ujye horo niwe boss wanjye ndogira ikigo cyanjye rero ko ejo ntahaguruka ariko se ngo kugira inanirwe nawe ariko se jewe nakuye ko ikigo nawe igikwibuka ariko se nyibuka je nishinzwe gutungwa na peri imyaka nabaye we peri yanunze nje ndayikunda urayibikanira nayo nyine ndenge ndayikunda urumva ukuntu ufata n'umukinyi wa hamwe n'icya ukamugira umwere ndabyo bya nakazi kabyo ibyo byawe ariko nje reka nanyu mvaze Faustin kuri icyo kintu cyamutangazaje ubaye nk'umuyobozi w'ikipe ejo ni ukora amakosa ndabwe ari aba abayikunze bakayinambaho n'abashaka kuyikunda abaza babonye by'indonke oya wenda n'iby'indonke reka nere kubi ukunda ukunda baryo ngo abayikunda ku kanya abayikunda ku kanya ndongeramo n'abayije n'abajarajara wenda hari igihe yigeze kumera kutamera neza bayivamo bakajya mu zindi bakakubwira ko ngo bagarutse wakorana n'abaye ubwo ni ibice bitatu nkubwiye sinzi niba wabyumvise hari uwayihozemo hari uwayihozemo umwana utarigeze unahava hakaba uwayihozemo ariko akaba yarajarajaye yarayivuyemo wenda bitewe n'impamvu ze hakaba ushaka kuza nawe ushaka kuyiyoboka afite amareri njyewe rero ndi umuyobozi mushya abo bose kandi bakaba bashaka ko ari bo wakorana ninjiyemo nashaka wa muntu wabaye royo wabaye imfura ku ikipe utari ugeze uyivamo ukayivumamo mu bibazo ibyo ari byo byose niba nshyira ngo iki ni ikintu kigiye kutuzamura none se cya sarufungu wowe ubonye uburyo bagitangaza zijugiye ugeze aho umwe w'umutangaza cyangwa nde katwe yigendere cyangwa tupake ariko abo nibo bari bukubwire ko rambye ari igitangaza iyo usanze cya kindi yajya yitwa nde makarisite ibantu ubona agaragara kurusha tupake kandi tupake yisize irange tuziranye bikena na ikangahe nawe bifatanye nawe bajya agahinda rero reka twigire muri reyo twigire muri reyo aperi ni kipe yanjye twaravunikanye nakubiswe inkoni bazagukubita n'izindi ahubwo bazazinkubita abantu ntitazanshira ibiroko ariko ikipe yanjye umunsi abo bose bazagenda bajye mu ishyamba baje kubasange rero ni tasi muri rayon sport bimeze bite muri rayon sport muri rayon sport muri rayon sport umunsi rero ni tasi yabwiye Faustinyo ati hari umudefanse muri aperi twa tujye kubyimba usanga icyo gihe ikofira irimo iravuga febure ntarengwa hari ifite ya kofi ya shitingi wakunda umuriro ukuzima
ntakirimo akunyunyu kabonetse kandi ngo nicyo gihe ariko yasabwaga amake ariko mukeba yasabwaga amake agasoko ka Senegal na Congo karahendutse yasabwaga amake ataha macyataha bati we yaduhe gusa yaduheza n'ibihumbi 20 nakubwiye abakinyisi ryo 23 ari igihe ugera ku mucuruzi akakubwira ati abana bose ba Senegal se nababwire yo bayihaye ya company yitwa G ubwo rero Leonidas Sport yazanye nde bimeze bite Leon Sport yazanye irazana umudefanseri ko ntabwo yari yasinye harije nawe Rwarutondo yamaye niba ari mu basimbizi kaze ndebe yasinye narimo Omar yasinye rwose arimo kandi ari kumwe na Riusuane Murax kandi ndebe rwose wowe yuko Omar nyingi ni yo zina risome ngewe rya riri iri ya G na NC ni hinduka nya ubwo ni nyingi nyingi urabi hina rwose iryo tuzajya turita baguze umukinnyi witwa Omar Nying uyu akaba ngo ari umudefanseur ukomeye cyane arimo Faustin nabwo agiye kubeshya arimo ntagaragara ni yakera ariko rwa rutonde rwa cane ruri he na urimo rwa cane ari singuyu se yayo ni Omar Nying na Riusuane singaba se bari kumwe ni sezo yabanje 2022 kacyanze cyashikirayo iyo mfite ndayikwereka kandi n'umutoza wayo wa yakipa ari uyu shege watenge kandi ngi ubundi se kwitakiri wowe se ngiye muri kwa muri yapatswe n'ibinyamakuru cyose sinayibabwiye ndonese na karege ye oya muri yareka kubesha erega natwe hano twakwicara tugapanga ikipe ya sezo nashyiramo Senegal wa yesi Kigali ayo ni Senegal championa oya nubese oya iyo urabona arimo ne kinyamakuru cyose oya reka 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 lige lige ya Senegal cyo mvuga nuko besha ariko iyo iyo yindi ire nyinyeneke emwe abanyarwanda abanyarwanda cyo mvuga mwese mu oya zazi ni nguzo abakinnyi beza muri Senegal zimwe ntemeye singuye ari wose nyine iyo ni bakera singuze si uyu mwaka 2023 singiyo se yari pro singuye ari mose kuyinga ifite nagi na itari ubwo nibyo nibyo nakubwiye je ntabyizera ibyo muri Senegal ubundi se abakinnyi babaye beza muri Senegal baza mu Rwanda icyo tubanze tukibaza icyo nacyo ni ikintu yakwibaza mutanga ibyo ni ibyo byiza muri Senegal icyo je rera bikubwiye aho niho dufite abantu bavuga bati uri muri Rwanda umukinnyi wa pe n'uyu wa Rayo simwisi gitangaza nagitangaza ari tuzi ari Maroc nongere misubiremo hakaba Misiri hakaba Algeria hakaba Tunisia hakaba Sudani ryo yanaga ni Afrika y'Epfo Tanzania nawe yaje hafo Tanzania yaje hafo wenda wewe ushakashatse twatse bashira hagaragara he bintu byose ndabice manze usanze liste z'iburi wese yandikirishye bazi abaje oya byose ni ya Senegal urabona ko byose byanditse ariko ni nyine urumva aba bakinyi none ntarakubwiye ushaka kwicara n'umunyamakuru umunyeza muri muri akipe Force afite ntabwo n'abantu rega mutangaza hano twe twakwicara tugapanga ikipe ya sezo ntidushyiremo Pavel inzira tukavuga tuti Jihad ni we witwaye neza muri sezo ishize ariko nanone nyine tugaruke kuri icyo kintu hari ibihugu tuzi Tunisia Maroc Algeria Misiri Sudani South Africa na Tanzania yongereyo nk'uko wari uyivuze umukinnyi mwiza uvuye muri Senegal muri Ghana ubundi ibyo bihugu byakabaye bimushaka byakabaye bimushaka byirukanka cyane mwiza ni mwiza wo muri Senegal ubwo twakuyemo ubwo nuwo muri champion hari utundi dukinnyi twize twa 17 duto duto ya generation foot duhita twigaba za Burayi abo twabakuyemo batanakinnye muri champion yabo batanakinnye no muri champion yabo na Senegal kazabibuka kera bashining Burayi batarababonye none umukinnyi mwiza wa Senegal wo muri champion ya Senegal ni gute yirukira mu Rwanda atagiye mu Misiri ngo ajye muri Tunisia ngo ajye muri Afrika y'Epfo ngo ajye muri Maroc ngo ajye muri Sudani ngo ajye muri Tanzania ngo ajye muri Algeria ibyo bigatuma umuntu yibaza kuri iryo soko rya Senegal ariko naho igihari aba bakinnyi nabo ntabwo bahenze naho barahendutse baragura biri uyu Riusuane wa Peri Lyon Sport yaramushatse uyu nawe izanye ntabwo tumwise igitangaza nawe n'umukinnyi nk'uko n'uwo wa Peri ameze n'abakinnyi bo muri Senegal amakipe y'ibigugu adashaka zari Mereke zari Hilali za Simba za Yanga za Mamelodi wajya ruguru za Maroc za Raja za Wydad na za Rayon badashaka erega urumva amakipe yose yarakirebutse uti gute yakirebutse aravuga ati twebwe niba ndi arahiri ndajya kureba uwo muntu muri za Senegal utaragira aho agera
nagiye kureba uwo muyindi w'ikipe twahanganaga mu matsinda wenda tuvuge kugira seke mimoza hariya bishop ni sibyo ariko impamvu jyewe kuri Rayon Sport na itera amabuye ni ikipe izakina shampiyona y'u Rwanda n'ubundi ikeneye abamake ikeneye abakinnyi ba ni nayigira nayo ifite namake ubwo ifite make ikeneye abamake niyo mpamvu rero navuga ni uyu mukinnyi bishop ni urimo ubere ku mukinnyi ya murwaza rwaza Rayon Sport yarwaza uyu ni kigura ni nayo mafaranga ifite ariko kuri APR ivita amafaranga yagura umukinnyi mwiza hano APR isha Rayon Sport amafaranga kwase bya naje tubigire deba oya twigendeye icyo tuvuga isoko rya Senegal isoko rya Senegal ni nyanya n'intoryi harya ndi bindi biguzi bigurwa n'ibi amasoji satatu gihumbi kabutura sengo ni mupira wa 30 twabishije ku isoko munagejuru ngo jewe imyenda yaguze nk'imyembe oya mutangaza icyo tubona ntabwo Senegal risoko ryawe rikomeye cyane ntabwo rikomeye Simba yazanye umukinnyi ukomeye uvuye Senegal oya none se uri kutuvanga kandi twibereye mu byo mu Rwanda uti Simba Simba urayituza afite ibitekerezo bike uyu munsi afite bike afite bibi bice cyane bibiri n'igice mwege muraza n'ibindi afite ibitekerezo bibiri n'igice n'igice murabeshya bishya menye ko abana bagiye kubwirwa amanota ndabankubarirwa wange bayo wange maniyo mpamvu ngo ni mu buga nabize aha ubwo rero isoko rya Senegal riragurika no kuvuga ngo Rayon Sport cyo yavuze iti iti cyambere ku bushobozi bwayo hari cyambere aba badefenseri bo mu Rwanda kwagiye tugomba gutereka uwo mu defenseri bareba indesho ye abitwa ba Emery Bayisenga niyo ngo yaracaga minuti 15 ngo ku mwaka umwe nka yanjye 15 Emery kandi gurumaye ntigeze ikiniro gurumaye bari baravuze bati Makisi n'umuzi yarajugunye yarajugunye muzi ari wewe ndamujyanyeyo ngo yacaga 15 kumwe mu bantu twashakaga bajyaga bakina kuri goroma papi wenda bajyaga banyuzamo bakanagamo ariko Bayisenga we yari igisambo kiraho nde mangara nawe yacaga nk'izo none rero abantu tuzi birwa biruguta birwa bigaragura muri ibi bintu kandi banashaje ari umwana w'imyaka 24 reka tugure nibuze ushobora kugira gutya kitwara neza ushobora kugira gutya kitwara neza amakipe yanda akamutekereza wenda tukabona amafaranga abaye umunyamahanga wa 10 kwa Rayon se oya tubara mu bigomba kugura se oya imaze kuza oya Ejo twarabaraga bangahe? Ayo nabya bitekerezo bibiri ndabikwambuye. Ahubwo abaye nk'uwa karindwi. Nibitekerezo bibiri. Ejo twavugaga abazamu babiri. Abazamu babiri. Tuvuga Richard. Tuvuga Rukundo. Bane. Tuvuga Charles Hassan. Bare batanu. Tuvuga Majari wa nawe twaramubaze nubwo nge nkamubara. Sabose. Harundi se. Komeza. Komeza se tugiye. Aba winga babiri bazazana. Uja, kandi kuvuga bari. Ufite ibitekerezo bikiye. Na bya bibiri biragiye. Kaginze bite? Na bya bibiri biragiye. Forume zagiye. Uri mu biki? None se tubare n'abazaza. None. Eh, hari bagurwa. Twe turi kuvuga abakinnyi ba sport maze kugura. Abazaza n'abanyamahanga baba winga. Oya. Nese nk'ibyo nk'uko twabaza. Ejo twarabivugaga. Twavuze ngo ishobora kongeramo abandi bakinnyi bane. Ariko turavuga tuti muri abo bane ushobora kuzana batatu b'imbere ugacyamo n'umudefanseri. Cyangwa niyo wazana abo bane ukongeraho n'umudefanseri wa gatanu. Siko twabivuze ejo nitwa twabishyizeho. Vi. Sport ikaba ihereye ku mudefanseri ikaba igiye kujya mu gice cy'imbere. Nyabewe ntuzi ukuntu yisubiye. Mutangazaje ukuntu yisubiye kandi twarabibaranyije tubibara. Kuko mu makuru ahari Mabure we ngo arongera bidapfa bidapfusha. Ndetse yewe aratangira n'imyitozo niba nagiye mitsaraza gutangira n'amafaranga afite diru urumva araza gutangira n'imyitozo n'abandi kuri uyu wa gatanu ubwo rero ejo tuzakonfirima ariko Rayon Sport ndiwe amafaranga Omar Nying ariko munyamuneka mujye mumfasha muri prononciation y'iri zina Omar Nying Nying avuye muri ekipe muri pic muri ki iriya ndebe iriya kipe yabaye ya kane izina ryayo avuye mu ikipe bita nyirebe bari piki avuye mu ikipe bita pikine yabaye bamwita rero monsieur propre niko gatazirana ariko nyamara uyu wape ariwe nabonye bamwita ngo ni Thiago Silva Junior ntabwo ari igisambo ngo ni monsieur propre ko nacyaha kiramufata
arera ni mensiye propre ya Senegal b'ibyumwanda umenya ntabyo bagira byane wenda nabuga menya ntabwo bagira cyane na Jabara yaje wa muntu eh naho ravugwa nyine nyine ngo Jabara yirimo rwose mwitozo se oya ngo umwataka rwose baramusinyisha naho ravugwa oya ngo rwose bigeze kurungura mu miganda kwisahana naho ravugwa rwose muzesha Balala ariko kuri champion y'imbere se ntabitsi nyine ni muzesha Balala nyine ariko nyine ni muzesha Balala ariko zo wabyemeye bitwaye iki se ubu nibagure na nuzo reka na Saido Berahino Shabara ni bangana Berahino se bapfa kumubona kirango nyine bashireye kofi oya ntibazonkiza cyangwa nyine bazonkizanye Berahino we ntago bapfa kumubona ariko abahera aya yarapfumenye karagiye mu bigi ariko kuntu yakabyaga cyaho ariko menya babashaje kuntu yakabyaga to urabyibuka yari mutongo yishwe na zira transfer agiye kuva muri West Brom za bakamwangira yaraje baramukaranga byihorere yawe na barundi bage kwambwa rero nimaze kukika Ah undi na wa undi akiniye ni ukaso bikarangira giye muri yanga. Ni wabonye uryo bamukara rero agenda bati umupira wa Afrika urakapupupu. Ariko nabagore barukiritse ngo nabagabo tujye tubijyanana. Abagabo reka twari dusoza abagabo ko bafungura imyitozo mbonye ku mbuga nkoranyambaga reyivuga ati abakinyi bose barabari abitwa Bamborenga Fitina abitwa Basefu n'abareyo rero bafungura iyi myitozo kandi ubureyo irayishyuza rero utagira ngo biro babyoroshye. Nawe bakwishyuza ariko nujyeyo. Cyareyo. Banyishyuza se sindi umunyamakuru sinfite ikarita. byishyura ngi kutishyura ngeze ko ngiye nayatanga mbere ariko ishya ubwo rero abakinyi baraba bahari rwose abareyo no kujya kureba iyo myitozo ngo no kwibaza ngo se irayoborwa nandi irayoborwa na Rebitsa Ayabonga yarahageze arahari okay yanyumuje hanyuma ubyumutoza nabyo ariko ngo kwambira ashobora kuba yamenyekanye muzesha